Byo kuza munderanja mu nama ngo ni uko umutekano. Ayo Mana we, ayo we. Genda kumanyira. Ko mudugudu, ibintu ukoze ni ibiki? Uzi ko udukanze neza neza burundu. Bariya babanyi niko muzehe kukwira vipi koko habaye? Wari kubizi wowe, ibisasu kopiri biraturitse hariya rwunda n'inyicaje. Ibisasu igira. Ahubwo kubaho kandi. Muzehe, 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 mama, umva urundi rusasu ruturutse muri Kongo. Inkoni yanjye, mama, nyabo mayi we. Rero baturage, nk'uko mubizi, ibintu bimeze neza. Ikintu nyine cyo kuvuga ngo nyine ibintu mufata nk'aho bimeze neza, sibyo? Yego. Ariko uko ndi kubona wagira ngo sinzi ibyo mwibereyemo. Nta kintu. Muceceke, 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 ariko muceceke. Tubwire, tubwire. Kazungu, ko ufite amagambo, nagira ngo mbashishikarize ko abantu batishyuye amafaranga y'umutekano, abantu batishyuye amafaranga y'umutekano muraza guhanwa n'amategeko muri iyi minsi. Nimujya kwishyura muzarenzaho 2000. Uhereye no kuri mavunja. Y'umutekano. Ariko se mugabanye urusaku. Ariko iyi nama nuko nta bagore bari bayirimo, niyo mpamvu muri gusakuza. Nagira ngo mbabwire ko mu mafaranga y'umutekano mwatanze ubushize. Songa izatanga amafaranga y'umutekano. Kuko ntabwo utanga umutekano. Ariko aba baturage ndabashobora. Mudugudu yaba hari, dore niwe ubakanga akajya n'abakubita akanabatera. Mudugudu rwose niwe ujya ubatera ibishi. Ibi ngibi byo kuza muranza mu nama ngo ni uko ndi mutekano. Mudugudu, ibintu ukoze ni ibiki? Uzi ko udukanze neza neza burundu. Ayewe mwana we. Iki? Muzi ibyabaye? Ayewe mana we, ibigiye hano niho Kongo iri guturuka iri kohereza ibisasu. Ani, yo, umeze mwa? Cyameze fresh mana. Nca ndabona umeze neza pe. Madamu. Amena n'agatenge keza. Sha, usigaye ufite umugabo wawe? Ehe cyane. Sha. Ako nyashi zara. Sha, umeze neza pe. Yani, ni ibiki mbonye man? Cya simbizi. Se mwabaye iki? Ntabwo nzi ibintu bibaye hari barasaze. Sha mwa, ko numiwe? Nanjye. Ayewe mana we. Baba we, mana we. Yemwe bako, ni mwebwe Kongo yageze mu Rwanda. Kakigendere, awi. Muze uri kwirukankana, ibisasu biri kuvugira. Byabivugiye inyuma aho ngaho. Yewe mugabo. Ase kuri kwirukanka bigenze gute? Dore ruvugiye aho ngaho. Oya, ruvugiye hariya. Hariya. Ayiwe da. Mana we, ayiwe. Ariko yewe mugabo, ye mugabo, ndinda mama nyabo. Banguka yawe. Ye mugabo naje.